usanga umustari ushobora kuri umukobwa ugakunda umustari andi ya stage wamubona stage ugasara hahandi ku buryo umva ku buryo n'ikariso wayikuramo cyangwa n'isitiyo ukayikuramo ubwo wawa uri crush wibobora musari wara musore ariko bibaho kuko kumva ko abakobwa cyane cyane tuba abahungu nyine ariko n'abahungu bibaho ku bakobwa b'abastari se ari abahungu se mubona shiba mukumva zese zihagarara ni nk'uko natwe rero abakobwa imana yanjye we bakuzi bajye bakuzi bacu bakuzi ba kigali love zone ibisanzwe ni iki ari bakubye cyane noneho umukunzi wanjye fiye ari byarimo mu kanya ariko uwo mushobora kumubona bana topiki ndiho igihe abakobwa nyine abakobwa bihebeye abasitari ariko nanjye sinikuyemo abasitari ndabakunda pe ubwo noneho umukobwa hahandi aba yarakunze umusitari ku rwego ruri hejuru ku rwego nyine utamubwira ahandi uba warakunze umuntu ku buryo utamubwira ngo umuntu umubwiye ngo ni na mubi atabyumva nk'umukobwa gukunda umusitari hahandi wisabira umusitari sibyo ukavuga ati wambabariye kubera ukuntu umuzi ku izina uzi ngo ni bushari kuko uzi ngo ni bushari ukumva ko ibyawe byose ni muri anaganira wenda nuranamubona ariko ukumva ko ibyo byose wabimuha ibyo byose biterwa n'iki ariko umukobwa hari abakunda umukobwa bakunda ku rwego rwo hejuru k'ubusazi ugakunda njye nanjye byarandenze mu ngire butubwire imana yanjye mu ngire ubu si ubu ukunze umusitari ku rwego hahandi nyine ashobora no kukubwira ashobora no kugusaba ngo mukore imibonano wenda utanirinze ukumva ukageraho ubikora byose ukumva ko umusitari niba numva abasitari bari ku rwego rwo hejuru niba umusitari rero ari ku rwego rwo hejuru hahandi usanga umusitari ushobora kuba uri umukobwa ugakunda umusitari andi ya stage wamubona stage ugasara hahandi ku buryo umva ku buryo n'ikariso wayikuramo cyangwa n'isitiyo ukayikuramo ubwo wawa uri crush wibobora musore wara musore ariko bibaho kuko ukumva ko abakobwa cyane cyane tuba abahungu nyine ariko n'abahungu bibaho ku bakobwa b'abastari se ari abahungu se mubona shiba mukumva zese zihagarara ni nk'uko natwe rero abakobwa imana yanjye we umusitari aragusaza utaranamubona umwumva kuri radiyo gusa ukavuga ati nakora n'iki cyose kugira ngo mubone nakora n'ikintu icyo ari cyo cyose kugira ngo basi duhure turyamane kandi umwumva kuri radiyo niba urahuza ntuzi imico yiwe ariko gusa ukamwiyumvamo ntabwo igihe tubona nawe sitari twagiye mu birori nyine twagiye mu birori ugasanga ukuyemo n'ikariso urayimutereye hari nabo barongorera aho ngaho mu birori kubera gusarira umusitari nyine akava yabaye nabi ibyo byose bibaho nyine ushobora gusarira umusitari ku rwego ruri hejuru cyane bakanabahaterera nose urumva waba nabo se nabo nakubara bari abasitari nabo ntabwo basubiza inyuma nabo kandi abenshi si asinzi ko niba bakoresha furidansi abenshi urumva nawe ntabwo umwana yahita asa gutyo zagarana noneho n'ukuntu yambaye wenda yambaye ako kamini ka danje ni akarisirimo ukibone cyane abahungu ndabaje bitegare nawe umusitari ukibona umwana nawe aza yinyonga yambaye twa dukanzu twabo yaje muri pari umusitari nawe ntabwo agusubiza inyuma rata ariko rero ngo abakobwa ngo arabizi ko dukunda abasitari cyane ariko tugomba no kwiyu ntusarire umusitari ku buryo hahandi akurongora
mujye kuryamana nimukoresha agakingirizo ku buryo utakibuka ugasabira umuntu utamuzi ni wo babiri muhuye ugasanga asabutira n'inda kandi abenshi bajya batanga amakariso asukoga benshi bitigira ntabwo gushyiteza ikariso ariko reka bibaho se kandi ritambaye ikariso ari vuba vuba nyine numva kuryamana babigize akariso nawe bikanga rero niyo mpamvu umusitari nawe akikubona gutyo urumva nawe tumukurura urumva umwana ukuntu yicaye ni umukobwa mbona rwe akicara neza n'amabere na sitirimo imana yanjye we ubwo ni ubusazi kuvuga ati nashaka yinere nzamwirereza ndagenda njye gutesha oya wanda ntagenda gutesha iwanyu homwe ndamurifashije ariko ndamujyana nashaka azamwemere cyangwa namwemere kandi urabizi abasitari abapfa kwemera abana ni bakeya sa ubwo ngubwo abagukunda nandi ku rwego ruri hejuru niyo mpamvu byo birahari umukobwa agasaba umusitari ukamusabira hahandi mana yanjye hahandi utamubwira ati ngo uri umusitari mana uzi ko ngo akora kino kintu na kino ntoya kandi abakobwa dukunda abahungu b'abasitari abakobwa benshi upfa kuvuga turiya ni umusitari gusa araririmba cyangwa basizweho n'ikintu nk'iki ngiki tuva mu byawe rero ntabwo aba ari byo nguye n'umusitari basi nyine mwakira kontakiti zawe wenda ushaka kugukoresha kuri ayo igihe ugasanga si uri no kwikoresha birumvikana cyangwa se wamwitegereje akazakwishakira ngo nibyo mwumva kuri radiyo ukarira njya ukuvugira umusitari kubera ukuntu munsi amarangamutima kubera ukuntu mukubuda kubera ukuntu yagushije kubera ukuntu aririmba ukagenda kumureba hari rero hari n'igihe wagenda n'abakobwa kuri uko bagendaga nta n'amafaranga ari bukwinjize mu kirori tuvuga ati ariko ndashaka umuntu uri bumfate akaboko anyinjize ndebe kanaka kubera bitewe n'abana bo muri adoresanse bo bafite ubushyuhe bwa sitari avuga ati nano hari igihe abahungu bose banaririmba nta n'umwe arabona abo ngabo noneho nibo babi sogeze gufungisha n'uza devise ariko wagira bari babipanze nabo basitari nabo bajya bumva hari n'abakobwa bazanye gutya bakataguteza ibibazo yarabipanze ukabona ko nari icyana cya danje kubera ati icyana nabo bakunda abakobwa ariko bo mu bakire bafite ifaranga kuko abasitari babizi bakunda abantu babamenya nabo ntabwo yakwiteza nta kofi rero urumva ufashe umwana none hari n'umufata ufashe umwana wa majoro ako kanya nyine we wifashije arigihe nawe uwo musitari nawe bahita bamufunga atitaye ngo ni umusitari reka rero n'abo basitari baba bagomba kumenya uko bitwara n'abo bakobwa niba usariye uwo musitari menya uko umusitari nagiye mbona n'abasitari ngewe sinasaga umusitari uri kuzi ku musitari umusitari ngo ukundanye n'umusitari w'umukobwa we ubibabari ntabwo uri umukobwa umwe si byo niba uri mwiza akajana ahita abona undi mwiza wadanje umwemera rero iyo uri umukobwa ngo ugiye gukundana n'umusitari uri kwisariza ubwonko bwawe ubusa uri guta akanya k'igihe uri guta umwanya wawe rwose w'ubusa ariko uriya musitari agusabye wamwima uri umukobwa ndakubwira ati tureke kumwibagera aba umukobwa niyo yaba ari umugore afite umugabo akubwira ati nupfa kuba ari umusitari araguha ahubwo akaguha n'ibyo byose ushaka bakundira nyine ubusitari burakubwira ati ko akunda abantu b'abasitari akunda kuba yarubatse izina nyine kuba azwi batikana karamuzi araririmba ibyo byonyine bikamukurura no muri sosiyete kubera ukuntu aba azwi si byo mwana yanjisha abana abasitari bane barakundwa baba barya ibyana baba bagenda ahantu henshi mu mahanga hehe
byose umwe wari abasitari babakunda abagore baba mede baba barayaramwizeye ariko nyine harabo nyine arakubwa n'undi avuga ati niyo yabi niyo yabajyamo bandi bose ariko apfa kuba ari umusitari apfa kubazwi gusa iryo zina ryonyine akaba ari ryo agenderaho gusa rero mani byo kumenya umusitari biraryoha niyo umuzi gusa amazi ataranakurogoye avuga ati buriya twarasagiye gusa ugendera izina ati nahuye n'umusitari aranjye iyo umubona kuri sipurini uzi ko yakurongoye ubona kuri sipurini uzi ko yakurongoye uba wumva hari igihe tubwira n'umuntu muri kumwe uzi ko uriya tuziranye kugira ngo gusa hari n'abakobwa bikina ataranakuriye akakubwira ati uzi ko nuza yandiye afurika uzi ko yandiye kuko azi ko azwi kandi ariko kubeshya ko abakobwa ukuntu twikina rero kumenya n'umusitari biraryoha ariko ngo barababaza nyine barababaza nyine ukundanye nawe n'umukobwa wanaturika n'umutima ukundana nawe ukundana nawe nyine ngo bisaba kuba udafuha kandi nawe ufite amafaranga yawe kandi umureka akagenda nyine ubwo wahita wiyakira ariko mu gihe utarakundana nawe ushatse wabyihorera ushatse wabyihorera kujya uvuga ati ndamukunda nkunda kunaririmba nakoresha ikirori nkamutumira ako kuvuga ati ngo nzamubona ngo amutayemo amumwanya n'abagore b'abagabo basambanwa n'abasitari barahari nyine abasitari si abo gusa bo bakunda kurongora kuko abagore b'abasitari abagore b'abakire bafite ibiceri nibo bakunda kurya kugira ngo nyine nyine amumenye n'abahura konsumasiyo yose aba ari uy'uwo mugore barahura pe abo ntibyabura uvuga iki ku bagore n'abakobwa mu bitaramo bakuramo amakariso n'amasuti mbara nyine sabara ba bakobwa bakuramo akabona nyine umusitare agasara hahandi akuramo ikariso n'isuti abamukunda ariko ajyana ubu kurezi aba yarasazijwe nawe cyane ako ntabwo mu rwanda ntabwo nkunda kubibona kereke nyine mu bihugu byo hanze kenisoro biraheruka kenisoro barasara paka kuramo byose tubwire mu rwanda hari umusitari igitsina gore gihurizaho mu gukunda mu rwanda barahari benshi barahari nyine abantu nyine bahurizwaho gukunda gutyo ni abaririmba arandi nyine nibo bakundwa n'abagore cyane uraha christopher muramukunda cyane christopher urahura byumva kwa kuntu ahogoza christopher baramukunda sana bantu baririmba iranjyana nyine ari kumenya biba ku bakobwa bakiri muri adoresa cyane oya bora kuko hari baririmba indirimbo z'abadoresa bakaririmba n'indirimbo z'abantu bakuze niyo mpamvu nabo babisangamo cyane uvuga iki ku bakobwa barira bagasanga abahanzi kuri stage bari kurira babinginga bamba barenda urira mureka akabikora kuko nyine niyo adoresansi abarimo niyo myaka barimo ndavuga ati nyine nta kiro cyanshi kandi kugira ngo usange niyo namukoraho gusa nahita naripfira ariko nkamukoraho uramureka nyine yababonye amahirwe ko nawe kuyabona ni hatare uramureka ugakoraho nyine
ukagenda bigira ukabonye ukabona ko nyine ari umustari naho mwahurira ukabireka ukabihagarika buriya ni hari uwo bavuze agahita agwa muri koma arongere aro bahuze gusa kimukora ko bakunda mwemera ndetse byose ni mu mutwe amaranga mutima wagiriye umuntu nandi gitusanga ari umuntu yarwaye amuru nze abona tujye katuvuga ati ahagana na hapfira bagira inama hari nabo wizirikaho bagira inama ama nyine nabo gira gitara kugira n'umustari ushatse nago umustari wamubona ngo usare nyine wamukunda n'ubundi ukajya ubwumva ukamuririra akuvuga ngo uribwira ko ngo uzakundana n'umustari ngo mubane ko nanone hari abo bashoboye nyine babo ndakubwira ati abagore bafite amafaranga abo abo nibo bashobora abastari cyane cyane Kigeze ari kubaho kigeze ukunda umustari cyane yo nagukundaga iyo ngiye nkunze umustari niba ari kugira amahirwe nkajya agiye duhura ngo nyine siduhuze wenda nkamubona ari gukomeza nanjye ndi gukomeza rero nyine ntabwo niyo mpamvu nakubwira na mukobwa nyine bitaho kudasarira umusitari uramusarira rwose ukumva ukuntu aririmba ukumva wamubona ushobora no kumva ko wenda atakurongora ako basi muhure muciringe muganire ukumva uratuje nyine kwa kuntu wamusarira ubu bibaye ngombwa ko agusaba ko mubikora ibyo nyine nakubwiraga ntabwo wamwima usohoka umusitari kandi nawe ayo mahirwe ari bubonye utazongera kuyabona uhita uyakoresha abakobwa nyine atakihangana utitaye ngo sinzongera kumubona utabyitayeho nyine ntabwo urumva ngo wazanye ubwenge buke umuntu uzi ko utazongera guhura ukatuvuga ati ni agakingirizo uragakoresha hari n'abatega abasitari inda atari neza abo kugira ngo amutere inda akamutera inda nyine uwo ngo n'ubundi nandi ko abasitari benshi baba nifite n'aba bebi babo baba bafite n'abana nandi agutera inda nyine ukajya kwimenya kandi mu gihe umuhuye bwa mbere ukahita umusabira ako utazongera kumubona tujya kwimenya nyine mu gihe umukobwa akunda umusitari cyane ni izihe nama wamugira mwamugira inama zo nyine mukunde nushaka mu bihangano by'umuteza imbere nta kibazo ariko nakubwira ati n'umukunda uvuga ati uzamubona cyane iki n'iki mwumva umukunde nta kibazo ako kuvuga ati ngo kundanye n'umusitari nakubwira ibyo nkunze nkubwira bisaba kuba nawe ufite profitubotse sibyo bibona bazari kugira ngo ufatishe ndabana mubyaza abana bose ni ukubera ko azari yari afite ibiceri ntabwo ari kumufatisha nuse sitanasha se sataha utanasha nuko nawe yashakaga ubusitari kuri Diamond kuko yashaka ubusitari nawe yahise yigendera ariko ufite amafaranga wari wumva ngo Diamond yawe na tanasha na none ariko ahura na zari nuko rero bizi dukora massage nziza ntabwo location y'ahantu dukorera rwose uzamutse mu Bugesera hafi aho ngaho namubwiye ngo ntabwo ari isaha n'isaha mpamagara i Nyamata neza mu Bugesera twagukorera kabisa urakoze kandi turabashimira abantu bose tubakoraho rikaka ukeneye massage please ukeneye massage dukora massage ubwoko bwose ku giciro cyiza tugane urwaye imitsi ufite amavunane ikintu cyose ukeneye kuri massage sauna please nandikira kuri WhatsApp.